mu kinyarwanda bavuga muri bibiliya bavuga ikuzimu abantu bose barapfaga bakajya ikuzimu bakagurisha ikuzimu ko ni kinyarwanda bakajya ikuzimu abo bantu bose nta guhera kuri Adamu ushyiremo na dongo wibuka inshuti z'Imana uzi ko Imana yavuze ngo Aburahamu ngo ni inshuti yanjye inkoramutima utekereze ba Dawidi utekereze nishitiri ndende y'abantu Imana Imana ikunda abantu bose ariko abanyuze Imana cyane muri Bibiliya guhera kuri nyuma ya Adamu ukagaruka hino Agidiyoni ba Yosuwa ba Mordekayi ba Samweli abo bantu bose abo bahanuzi bose bakomeye bakoreye Imana abantu bakoreye Imana batotejwe bagize ibibazo kubera Imana bose bari bagifungiranye hariya hantu hitwa ikuzimu Shewo ikuzimu none Yesu akavuga ati mu by'ukuri mu ijuru bimeze neza biraryoshye ku isi naho abantu nubwo bataracungurwa ariko bari aho ngaho baracyari bazima ariko abantu banjye bapfuye bakaba bari hariya hitwa ikuzimu barampangayikishije Yesu afite ikibazo gikomeye mutekereze aba siyanse yo itubwira ko kuva isi yaremwa siyanse itubwira ko amaze gushira biliyoni enye n'ibice 54 biliyoni enye n'ibice 54 biliyoni abazi imibare ni n'amazeru 9 akurikiye rimwe Bunuka biliyoni enye n'ibice 54 fata biliyoni enye n'ibyo bice exposure ushyira amazeru 9 hejuru ni imyaka myinshi bavuga ariko twebwe ko twemera ijambo ry'Imana Bibiliya ni ijambo ry'Imana ni ryo twemera twebwe ntabwo tujya muri siyanse twebwe twemeza ko Yesu yaje yavukiye hano ku isi hashize imyaka 400 Adamu cyangwa se isi iremwe na Adamu abayeho ni ukuvuga Yesu yageze hano kuri iyi si avuka hashize 400 nyuma y'uko Yesu avuka kugeza umunsi hashize ibindi 200 hafi birenga ho gato ubwo twavuga ko mu buryo bwa Bibiliya hashize imyaka 600 kuva isi yaremwe ubwo twakoresha twebwe abemera ijambo ry'Imana nuko ko Yesu avuka kuri iyi si uhereye kuri Adamu akadore kuri Adamu kugira Adamu n'abantu Adamu n'umuntu w'Imana ntukajya musuzugura hari hashize 400 Adamu mbese hafi 400 Adamu ari kuzima aho ngaho n'abakurikiyeho bose ibyo 400 byose byari bibitse abantu b'Imana muri Sheol ya kuzima aho ngaho ibyo bintu bikababaza Yesu cyane kandi aho bari bafungiraniye uwari ufite imfunguzo zabo ni nde Satani utekereza gufunga n'umugome kuba ufunzwe n'umugome nka Satani ariwe ufite imfunguzo yo gufungiranya ahantu utabasha gusohoka nta n'ubasha kuhinjira reka mbabwire mukire Imana tujya tuvuga ku Mana ho gatoya ntidukabye Imana nubwo ishobora byose ariko ifite amategeko ayigenga niyo yishyiriyeho kavuga ko yishyiriyeho kuko Imana ni juste Imana ni ukuvuga ngo Imana nta kosa ibasha gukora Imana ntayo ibasha kurenganya ariko Imana nayo hari ibintu idakora tuvuge nk'ubu muzi ko Satani nyine yahemukiye abantu yasuzuguye Imana ariko kugeza uyu munsi Satani ntabwo arahanwa igihano cyo agomba kubona ntaragifata mu by'ukuri byose si uko Imana binaniye ariko Imana yashaka kwerekana justice yayo n'abantu mwese mukazavuga bati Satani kuba hanwe mu by'ukuri ntabwo Imana imurenganije yakoze amarorerwa yakoze Satani yakoze ibintu bibi kuba Imana imuhanye birumvikana twese turahamya ko yagomba guhanwa ni ukuvuga ngo Imana ikora ibintu bifite gahunda kandi bitayishyira mu ikosa Imana kandi nanone ubwo ndashaka kuvuga ibyo Imana ikora mbese ngo ufite ukabona hari nk'amategeko ukurikiza nayo Imana yashatse gukiza umuntu ikiremwa muntu ariko ntabwo yari gukiza ikiremwa muntu
cyarakosheje mu maso yayo ngo igikize gutya gusiba ngo mbo abantu mwese ngo ibyuke ngo ntiryamaye ntabwo ibyamo ngo ivuga iti ndumva ntekereza ko abantu bose bajya mu ijuru ndababariye bajya mu ijuru gusa ntabwo byari gushoboka hatabonetse ikiguzi igihano cy'ibyaha byacu cy'ibyaha by'abantu bose urumva byasabye Yesu ko agomba gupfa kugira ngo afate igihano cy'abantu none abantu babasha kubona imbabazi nubwo tubona imbabazi kubera ko Yesu yapfuye akazazuka iyo Yesu adapfa ngo anazuke ntabwo twabona imbabazi niyo mpamvu ubwiye amadini atemera Yesu nubwo bakwirirwa bapfukamye bakubita agahanga hasi batemera Yesu nta mbabazi bashobora guhabwa kuko duhabwa imbabazi kubera yuko hari uwafashe igihano noneho tukaba tugiye mu ruhande rwe akakidufatira mbese tukababarirwa mbese tubabarirwa kubera ko hari uwafashe igihano cyacu kuko tumwizeye ari we Yesu nyine ntabwo tubabarirwa kubera ko twasabye imbabazi twihaga ibyaha dukubita agahanga hasi tujya gute ibyo ntacyo bivuze duhabwa imbabazi kubera ko twemera uwahanwe mu mwanya wacu ubwo ni ngombwa ko Imana ifite amategeko igenderaho nta witegeka ariko mu kwirinda kuba kwitakusa hari za prinsipi ifite igenderamo irinda ibintu byose byakwanduza isura yawe kuko ntishobora gukora icyaha ntivuguruza bityo rero na hariya ishobora ari ikuzimu abantu b'imana bari bafungiraniwe ntabwo imana yari kujyayo ngo ubone abantu hariya hantu ngo ibarwe nk'imana igende yiture aho ngaho imbere ya satani gutya ivane nk'abantu ngo ukijyane hariya hantu kugira ngo bishoboke hagomba kujya uwafashe igihano cy'abo bantu none akagenda avuga akagenda afite urupapuro afite itegeko mbese ryerekana yuko yemerewe kuvana abo bantu aho ngaho Yesu nawe nubwo yari kuri iyi si akiri muzima mbese akiri kwa kundi akiri muzima mbere y'uko apfa ntabwo yari yemerewe kugenda ngo afate abantu hariya bavanemo yagombaga kugenda ari Yesu wamaze kubacungura amena amena yagombaga kugenda ari Yesu wamaze gufata igihano cyabo afite ijambo nyine satana agomba kumva akirukanka agahunga ntibe yajya mu mbese batabishoboye ahubwo satana yarakuruzuye cyane niko ntekereza niyo mpamvu Yesu yamwinjiranye tubaza kubibona mu kanya uko byagenze gatoya Yesu yinjiranye satani kuko yari afite uburenganzira bwo kwihinjira yari amaze gukemura ikibazo cy'abo bantu abo bantu bari mu kaga gakomeye cyane ndaza kubabwira mu kanya kuko hari ahantu hameze nuko Yesu yinjiramo abohora abo bantu bose tubaza kubibona mu kanya mu ijambo ry'imana hanyuma satani Yesu yaka satani imfunguzo z'aho hantu aho hantu harakingurwa amena imyaka 400 hafunze Yesu yarafunguye kubw'imbaraga z'umusaraba amena amena rero dusome aya magambo muri Matayo ibice 27 51 kugeza 54 turebe ukuntu gatoya ukuntu byagenze umutwe w'amagambo uravuga ngo ibitangaza byabaye Yesu amaze gutanga umwenda ukingiriza ahera cyane n'urusengero utabukamo kabiri utangirira hejuru ugeza hasi isi iratigita ibitare birameneka ibituro birakinguka intumbi nyinshi z'abana barasinziriye zirazurwa bava mu bituro maze amaze kuzuka binjira mu murwa wera babonekera benshi umutware utwara umutwe w'abasirikare n'abari kumwe nawe barinda Yesu babonye igihe gishyitsi n'ibibaye baratinya cyane bati ni ukuri uyu yari umwana w'imana amena amena ikihutirwaga rero urabona ukuntu byagenze hano Yesu amaze gupfa umutwe yari amaze amasaha atatu hariya ahantu ari ku musaraba nyine ari gusufura ari kubabazwa abantu babonaga Yesu ari ku musaraba ariko kubera rya jambo yavuze ati data data nagikundekesheje
birekana ko ngwabonaga Yesu kumusaraba Yesu yamaze kugira hanze ubwo guhanirwa kuko rya jambo yavuze ntabwo yabivugiye mu isi y'abazimu yarivugiye muri enfer yarivugiye mu ihaniro abantu bagomba kuzahanirwa nyine mbese abemera Yesu ntabwo tuzahajya ariko kubera ko Yesu yahagiye mu mwanya wacu muri iryo haniro ririya jambo rero Yesu yarivugiye aho ngaho nubwo wabonaga Yesu ari kumusaba yamaze kugenda ari gufata igihano ari gufata igihano ubwo yabwira kabiri kw'amasaha ye atatu yose ni bwabaye mu gihe Yesu ari gusafuringa ari guhanwa yari mu guhanwa ubwo rero nuko icyo gihe rero bimaze kuba gutyo turimo kubona nyine ibitangaza byabaye ngo Yesu amaze rero amaze gupfa ubwo umva nyine umwenda ukinyuza ahera cyane urusengero batagucamo kabiri byerekana ko abantu bashobora noneho gutambuka aho batajyaga batambuka kuko abatambuka kuri uwo mwenda ni umutambyi mukuru wajyagayo rimwe mu mwaka nabwo yaba yagiye atasabye imbabazi atiyejeje akagwayo niyo mpamvu umutambyi yajyagayo bamuziritse akagozi ku kaguru hepfo ugasize no hariya kugira ngo nibaza kubona umutambyi mukuru yatinzeyo abahera cyane nyine baze kuvuga bati ubwo yatinze buri imana yamutsinzeyo kubera ko umutambyi ashobora kuba yagiye atihannye noneho babona yatinzeyo nyine bakaba bati basi byarangiye bavuga ko ubona ka kaguzi bagasanga ibisho ibisho ryari byejo aha rero niho Yesu yabanje gupasu umwenda ucika utabukamo kabiri kugira ngo noneho umuntu uwo ari we wese abashe kwitambukira aho hantu yivuganire n'imana atanyuze ku mutambyi amena niyo mpamvu tubwira imana ubu ngubu muri gushima imana muri kwatura ibyaha mukihana muri ibintu byose muri kuvugira aha ngaha mubwira imana nka furendi nk'inshuti imbere y'uyu mwenda ntibyashobokaga noneho ngo ibituro birakinguka ibyo ntibyabaye Yesu amaze gupfa intumbi nyinshi z'abanyabyaha z'abera bari barasinziriye zigira gute zirazurwa bava mu bituro ariko hano bakavuga ngo maze amaze kuzuka ubwo ni Yesu binjira mu murwa kuvuga ko nubwo bazutse ntabwo bahise bajya mu murwa Yesu ati murazutse ariko mwemutegereje mbanze nkore ibyo ngomba gukora hano kuko urumva Yesu yagiye mu kazi ko kwaka Satani imfunguzo kugira gute no kumwihaniza kuko yabigenje byose niwe bibaze ati mwe mutegereje gatoya ndaje murazutse mwe mutegereje ariko ndaje mubone kujya mu murwa kuko ngo bagiye mu murwa noneho babanishije abantu benshi amen tugiye kureba twihuse ahantu hitwa Sheol ahantu hitwa ikuzimu turebe uko hameze Bibiliya iravuga gute hari uburyo bubiri nabivugamo isezerano ryakereje ko rivuga aha hantu muri Zaburi 88 umurongo wa gatatu Bibiliya z'Ikinyarwanda hari ushatse washyira umurongo ukurikiyeho akaba ari gusoma ubwo kuko hari igihe ziba zanditse ku buryo umurongo wa gatatu nk'ubungubu mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza aha ngaho ushobora kuba ari uwa kane mujye mureba nyine murebe uko bimeze isi ngiye kwereka yuko aho hantu hitwa ikuzimu kandi aho hantu akaba ari ahantu herekana yuko uretse n'abantu abantu ubwabo n'inyamaswa basaga nk'aho bose bangana agaciro kugeza muri icyo gihe bimeze gutyo ushobora kubisoma muri Zaburi 49 umurongo wa 13 ubu hita ureba aho ngaho uraza kubibona Dawidi yagiye abivuga aravuga ati mu by'ukuri abantu n'inyamaswa urebye bose ni kimwe kuko mbese iki gihe nta byiringiro abantu bari bafite muri isezerano rya kera abantu bari bafite ikibazo cyo gupfa kuko bajyaga ahantu bazi ko ari habi kandi kuko hari habi ndetse Zaburi 49 umurongo wa umurongo wa 10 haravuga ko nta muntu n'umwe wari wemerewe gucika aho hantu urumva ko wakiranaga gute wabona umubirinzi ibyaha gute
urubese yagomba kuhaje zaburi 19:10 ariko ndashaka gusobanureho umubwiriza ko twasomye umubwiriza ibice 9 umurongo wa 6 ndetse n'uwa 10 twasome neza rya Yesu haravuga ngo umubwiriza ibice 9 umurongo wa 6 n'uwa 10 urukundo rwabo n'urwangano rwabo n'ishyari ryabo byose biba bishize kandi nta mugabane bakizeye mu bikorerwa munsi y'ijuru kugeza ibihe byose urumva ko umubwiriza yacyakaga ngavuga ati kugeza ibihe byose nta byarangiye Yesu yakemuye ikibazo gikomeye mujye mushima Yesu cyane ku murongo wa 10 naho twasome haravuga ngo umurimo wawe wose werekejeho amaboko yawe uwukorane umwete kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo nta n'imigambi uzahabona haba no kumenya cyangwa ubwenge ubu ni umubwiriza Salomo yari afite ubwenge Imana yamuhaye bwinshi yitegereje ibintu avuga ati wapi asanga ari ahantu hateye ubwoba niho arimo kuvuga aha ngaha nyine ikuzimu ndashaka gusoma no muri Yobu ibice 10 umurongo wa 21 naho turebe icyo bavuga ntarajya aho ntazagaruka ukundi mu gihugu cy'umwijima n'igicucu cy'urupfu ntarajya aho ntazagaruka ukundi mu gihugu cy'umwijima urumva ko mu by'ukuri abantu bo mu isezerano rya kera basaga nk'abihebye bari baza ko nyuma y'ubuzima basi nta byiringiro babonaga bafite rwose ariko Imana ishimwe mu isezerano rishya turabona ko Yesu yavuze mu gihe cya Yesu Abayuda na Yesu ubwe muri icyo gihe mu isi nyine icyo gihe yigisha yerekanye ko hari ahantu heza abantu bajya iyo bamaze gupfa ubwo nyine hatangiye kuza umucyo ku kibazo uko kimeze ntabwo ibyo nyine bagiye kuza kugenda bihishura ibindi kugira ngo bagende bashobore kumenya ibintu uko bimeze Yesu yahishuye ko hari ahantu heza abantu bajya bamaze gupfa n'ahandi habi bajya bamaze gupfa aho hantu Yesu avuga ibijyanye na Lazaro n'ubutunzi Yesu avuga uriya mugani tuyobora muri Luka ibice 16 umurongo 22 kugeza 23 Yesu avuga iby'umutunzi na Lazaro ntabwo ari umugani Yesu yavuze bariya bantu babayeho kuko Yesu yajyaga guca umugani yavugaga ati yatangiye kubyumva ko umugani agiye kuvuga ariko aha ngaha uyu mutunzi na Lazaro babayeho Yesu yerekana ko Lazaro yagiye mu gituza cy'Aburahamu amaze gupfa Lazaro yagiye mu gituza cy'Aburahamu ariko umutunzi we ajya ahantu ababazwa cyane yerekana ko hari ahantu heza hariho ku bantu bapfuye bizeye Imana cyangwa se bari mu ruhande rw'Imana hakaba n'ahantu habi abantu bapfuye barwanya Imana bajyaga aho hantu habi muri isezerano rishya ntabwo bahita Sheol ahubwo bahita Hades ariko byose bikaba bifite ubusobanuro bumwe ariko Imana ishimwe cyane kuko dukomeye tugasoma mu Bakorinto ba 2 ibice 5:8 tubona yuko Pawulo we yavuze ati abapfuye bahita imediatema bajya basanga umwami basanga umwami wacu Yesu amen ati ahubwo ati njye ndumva bintindiye ngo nisangire umwami wanjye amen byerekana ko Imana yagiye ihishura ibintu byagiye bikurikirana Imana yishyurira abantu uko ibintu bimeze kugira ngo namwe mutangire ibyiringiro uko byatangiye
abakira bavuga nyine ko nta byiringiro kuri umuntu apfuye basi ibintu biba birangiye nta kundi naho ibintu bigeze aha urabona ko hari ibyiringiro dutangiye kugira twese amena ndetse mu byahishuwe ibice 23:13 kugeza 14 tubona ko Yesu afite urufunguzo rw'urupfu ategeka urupfu urupfu nta mbaraga rugifite ku bantu ibindi byo Yesu yarabikemuye amena Yesu akimara gufungura bariya abantu bavuye muri Shewo cyangwa se afunguye bose bavuye mu bariya Aburahamu ba Dawidi ba Samweli ishema n'abandi bose uzi bishimiwe n'Imana abo bose bavuyemo umuryango ntabwo wongeye gufungwa nta muntu ni ukuvuga ngo nta muntu wiri mbese barasohotse mbese barasohotse bava aho hantu nta muntu ukinjira aho hantu yakijijwe amena iyo upfuye ukijijwe ntujya aho hantu uvuga ngo Yesu kuva yasohora bariya bantu be bariya bantu batunganiye Imana bamaze gusohoka hariya iti kuzimu bibiliya yita ikuzimu muri Shewo bamaze gusohokamo nta wundi muntu ukijijwe wongeye kujya hariya hantu amena amena ni ukuvuga ngo ikiriya kibazo Yesu yaragikemuye abapfuye bapfiriye mu mwami bajya mu gituza cya Aburahamu katubivuge gutyo cyangwa se umwami Yesu ahita abasanganira bakajya ahantu bihitwa paradizo mu ijuru rya gatatu aho bategereje twese aho tuzumvira impanda rimwe tugasanganira Yesu aho ngaho mu kirere hazaba hahagaze amena mu yandi magambo ikibazo cya Shewo cyangwa cy'ikuzimu Yesu yagikemuye aya magambo rero impamvu nshaka ikintu mvugaho mu gusoza ni uko hari umuntu ushobora kuririmba akavuga ati ese ko byatangiye twumva ko abantu bajyaga ahantu mu by'ukuri hateye ubwoba ndetse n'abantu bakijijwe cyangwa se abantu bakundaga Imana ko nabo bari kuvuga ko aho hantu ari habi kandi tukabikaba birangiye tubona yuko ikibazo cyakemutse cyangwa se ibintu byagiye bishobora gusobanuka mu by'ukuri biriya ntivuguruza ntabwo biriya yivuguruza ahubwo ni Imana igenda ni progressive Imana igenda yerekana ihishura ibintu bitari bizwi kugira ngo bagende bakanguka bumva mbese abantu bagende bagira imyumvire yisumbuyeho kumenya ibintu amen nk'uko nabonikiye abantu bari bazi ko hari nk'Imana imwe kandi kuko Imana ni imwe ariko mu gihe Yesu amaze kugera ku isi byasobanutse yuko Imana ari imwe ariko iri mu butatu ibyo rero ntabwo byari byuzuye imbere ni ukuvuga ngo bibiliya nyine mu kuyisoma mujye musoma murusheho no gusenga muzagenda muhishurirwa ibintu byinshi mutari muzi ariko nta bintu tuza none bitari mu ijambo ry'Imana ibyo tuzi byose ku Mana cyangwa se mu ijambo ryayo biri muri bibiliya ariko Imana yagiye ihishura ibitari bizwi imbere abantu bagenda bamenya ukuri kwiyongereye kuko bari bafite amena amena byerekana yuko mu by'ukuri dufite amahirwe kuba dufite ijambo ry'Imana mu ntoki zacu tubasha gusoma bibiliya tugatunguka ibintu byinshi iri jambo naritekerejeho ndavuga nti ndarihuza gute n'abatumva mu by'ukuri twagujye kuba turi abantu bari mu nk'uko bariya abantu batagomba kujya hariya byanze bikunze byabayeho kuko gahunda yari imeze gutyo kubera ko icyaha cyakozwe nyine bakajya hari hanze ariko icyifuzo cy'Imana ni uko abantu bagubwa neza ni uko abantu bamererwa neza icyifuzo Yesu yari afite cyangwa ko ari abantu bahita basohoka hari hantu vuba akirangiza gupfa ni cyo kintu yihutiye aravuga ati ikintu cyamenye kubanza gukemura ni ukuvana abantu banjye muri Shewo amena amena yarabikoze se yarabishoboye yabavanye muri Shewo yabavanye kuzimu bariya bose ni nk'umutima z'Imana yabavanye kuzimu ati muve aho ngaho muzuke aha ni siho mugomba kuba byatewe n'icyaha cyabuze ariko igihe kirageze ntabacunguye muvemo arabasohora bavanamo barazuka ndetse abantu bo mu mujyi i Yerusalemu mu mugabane i Yerusalemu babonye abo bantu bamwe bazutse
uzwi muri uwo mugi amen amen yerekana ko Yesu abasha kuvana umuntu ahantu h'umwijima Yesu abasha kuvana umuntu ahantu afungiraniye Yesu abasha kuvana umuntu mu bibazo by'izitame byamuboshye Yesu abasha kubona umuntu uboshye Yesu abasha kuvana ahantu Satani yagufungiranye afite n'ifunguzo z'aho hantu Yesu ashimwe uyu munsi Imana yantumye ngo mbwire nk'uko Yesu yabanye abantu be ishowo nabwo Yesu ajya kuvana mu kibazo kikuzitiye cya kikuzitiye kugeza uyu munsi amen amen ntabwo yitaye guca ubufungiranyemo ntabwo yitaye ku rugi rwa metalike Satani yashyizeho ntabwo Yesu yitaye ku mufunguzo Satani afite mu ntoki Yesu araza akingure usohoke uve mu kibazo amen amen Yesu wacu ni Yesu ubana abantu mu kibazo Yesu wacu ni Yesu ubana abantu aho bafungiranywe n'umwanzi Satani yafungiranye abantu benshi muri iki gihe kandi bafungiranye mu byaha abo Yesu ashaka kubasohoka mu izina rya Yesu amen abantu Satani yafungiranye ahantu habamaza gushyikira imigisha yabo kandi bagikira bafungiranye aho hantu Yesu ashaka ko imiryango ifunguka ugasohoka aho hantu ugafata imigisha yawe kandi Yesu ashaka kubishaka gusa aje kugira ngo akingure amen amen niwandi batumiye ko Yesu aza agakingura imiryango agasohoka aho bafungiranye mu hantu gusenga Imana mu izina rya Yesu Yesu ajya gufungura imiryango aho ufungiranywe ntabwo yitaye ku myaka umaze ufungiranye ahantu mu kibazo ntabwo yitaye ku mezi umaze ufungiranye aho hantu ntabwo yitaye ku mbaraga za Satani yakoresha akagufungirana ntabwo yitaye ku rugi rukomeye rwa metalike Satani yashyizeho ntabwo Yesu yitaye ku ngufuri iri ku rugi Yesu aza akingure ku mbaraga ze usohoke usinyire ibyawe ufata ko Satani yakwibye uyu munsi musubirwa ibyanyu uyu munsi muvuga ahantu h'umwijima muvuga ahantu h'ubwihebe muvuga ahantu h'agahinda muvuga ahantu h'ubutekerezo uhangayitse musohoke mu izina rya Yesu Yesu avuga ati muraza uti musohoke mwe mutegereje ndaje ariko mubanze musohoke muve aho hantu kuko ni byo byihutirwa uyu munsi Yesu yaje kugira ngo mu buzima bwawe ntabwo ni byihutirwa ashaka kuvana aho hantu kandi byihuse impamvu Yesu abona ko byihutirwa ntabwo nyizi impamvu Yesu abona ko mu bugingo bwawe mu buzima bwawe hari byihutirwa ntabwo nyizi ariko Yesu aza yihuta kubera ibyihutirwa ku buzima bwawe kubera ibyihutirwa ku bugingo bwawe Yesu kandi araje akimuye mu izina rya Yesu